Airtel kuko Rwanda rukwibyiza. Mwakoze kumva Isango Star. Aha mutwumvira ndi ku murongo wa FM 91 n'ibice 5 ariko twumvikanira no ku rubuga rwacu rwa internet www.isangostar.rwa. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Wowe utekereje inkuba cyangwa si inkuba imaze gukubita uhita wumva ko inkuba ari iki? Nawe wumva ari igisimba kimeze nk'isake gitontoma imvura irimo kugwa kigacira umuriro ushobora gutwika umuntu uri munsi yacyo, cyangwa wamaze gusobanukirwa ko ari ingufu z'amashanyarazi ziruka kurusha isasu rya revolver zifite ubushyuhe bukubye inshuro esheshatu ubushyuhe bw'izuba uramutse uryegereye aho riherereye? Ingufu z'amashanyarazi zishobora kwica umuntu mu kanya kari munsi yako guhumbya. Ingufu zishobora gukubita ahantu hariho hose kuri uyu mubumbe. Ingufu z'amashanyarazi zifite wati miliyari. Ingufu z'amashanyarazi zishobora gucanira umwe mu mijyi minini yo mu isi. Inkuba iheruka gukubita abana babiri mu karere ka Rutsiro yari imeze ite? Ibahe? Bigenda bite kugira ngo ikubite abantu cyangwa si ibintu? Hari abashakashatsi bo mu makaminuza atandukanye mu isi baganiriye na televiziyo y'Abanyamerika The National Geographic Channel ndetse na raporo z'ubushakashatsi bw'ikigo cya gisivili cy'Abanyamerika gikurikirana imibereho y'isanzure NASA. Byose bishobora kugufasha gusobanukirwa mu buryo burambuye ibirebana n'inkuba. Ingufu z'amashanyarazi zica mu kanya nk'ako guhumbya umuntu umwe mu bantu icumi zihuye nabo. Ingufu z'amashanyarazi zica abantu benshi kurusha abicwa n'imiyaga ikomeye tornade na uragan kumva muri Amerika y'Amajyaruguru. U Rwanda nicyo gihugu cya mbere mu isi gikorwaho n'ingaruka z'inkuba ubaze mu birometero kari inkuba ishobora gukubita inshuro nyinshi mu mwaka. Ibi biri mu bushakashatsi bwasohotse mu kinyamakuru Journal of Geophysical Research mu 2014. Iyi ni imirabyo ibifite ubushyuhe bwa degre selisiyusi 29,700. Ubu ni ubushyuhe bwashongesha urutare. Ariko ntabwo u Rwanda aricyo gihugu inkuba ikubitamo ahantu henshi kandi kenshi mu mwaka, kuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niho hantu hakubitwa n'inkuba kenshi kandi igakubita ahantu henshi hanini mu mwaka. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inkuba ikubita kurusha ahantu hose wakandagira mu isi. Hari uduce muri iki gihugu inkuba ikubitamo inshuro zirenga 120 mu kilometero kare kimwe kandi buri mwaka. Agace ka Kongo abashakashatsi bahamije ko ariko inkuba zisa n'izituriyemo ni hafi y'umupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Zambia. Hano kugira ngo abashakashatsi bapime neza ingano y'imirabyo iharabya bakoresha kuma bita capteur sonore kavuza amajwi iyo hari umurabyo urabije. Ubundi mu bihe bisanzwe by'imvura inkuba ikubita inshuro ebyiri mu munota. Hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo capteur sonore ishobora gusona inshuro 60 mu munota, umurabyo buri segonda. Buri mwaka mu isi harabya ya mirabyo ikomeye ishobora gutwika ibintu igera kuri miliyari imwe na miliyoni 200. Aha babaza imirabyo yateza ibibazo yonyine. Izi nshuro uzigabanije n'iminota 525,600 igize umwaka uhita ubona ko buri munota mu isi haba harabije imirabyo 228. Iyi uyikubye 30 uhita ubona ko iki kiganiro kiza kurangira mu isi harabije imirabyo 686,049. Iyi ni imirabyo iza kugira ingaruka ku bantu n'ibintu hirya no hino mu isi muri iyi minota 30 tugiye kumarana. Muri iyi minota 30 tugiye kumarana turaba turi kumwe na Airtel. Airtel kuko u Rwanda rukwibyiza. Mu mwaka wa 2015 mu kwezi kwa 9 ku itariki ya 3 mu Rwanda hapfuye abantu 13 bo mu turere dutandukanye tw'igihugu bose bishwe n'inkuba yabakubise. Iki gihe inkuba yari yakubise abantu 65 mu gihugu cyose. Iki gihe akarere ka Karongi konyine kapfushije abantu 8. Imibare ya Minisiteri ishinzwe ibiza mu gihugu igaragaza ko mu 2011 mu Rwanda hapfuye abantu 120 bishwe n'inkuba, hakomereka 280. Mu 2014 inkuba yishe abanyarwanda 45. Ibi kubyibuka byatewe n'uko ku cyumweru ku itariki ya 14 z'uku kwezi kwa 8 mu 2016 inkuba yongeye kwica abana babiri mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'igihugu, indi ngingo yongera gushimangira ku Rwanda ruherereye ahantu inkuba zikubita cyane mu isi yose. Inkuba yica ababandite.
kenshi mumvura mbere yuko twumviturika tubanza kubona umuriro mu kirere kenshi waka mu ishusho y'igiti cyangwa se umuzi w'igiti muremure cyangwa igisa n'isaduka ry'ikirere riba mu kanya nk'ako guhumbya ku muvuduko w'ibirometero miliyoni 90 mu isaha. Umurabyo tubona ubufite umuvuduko w'ibirometero 25,000 mu isegonda. Ni umurongo w'umuriro ufite miliyari imwe ya volte tubona usa n'usatuye ikirere ukatwerekura umuriro rusandaye hirya no hino twahumbya tugasanga ruragiye. Ubushyuhe buba buri muri uriya murongo w'urumuri buba burengeje degre Celsius 25,000. Iyo ibi bikimara kuba cyangwa se iyo birimo kuba twumva urusaku rumena amatwi twese tugahita tuvuga cyangwa tugatekereza ko inkubi ikubise. Byose biba mu gihe kiri munsi y'icyo dukoresha mu guhumbya kandi bikaba inshuro 8,000,000 buri munsi. Ni kimwe mu bikorwa isi ikora bikaba inshuro nyinshi kandi bikabonwa n'abantu benshi, ariko ni kimwe mu bikorwa bisobanukiwe n'abantu bake mu isi. Abashobora kubyumva ni abafite ubushobozi bwo gukurikirana urugendo rw'umurabyo kuva aho uremerwa kugeza urangiye, ni ukuvuga kugeza tuwubonye tugahita tuwubura. Twebwe abarebwa n'iki kiganiro kugira ngo tumenye iby'uru rugendo biradusaba kumva ubuhamya bw'umuntu warokotse inkuba. Nihagira umunyarwanda ugutuka ngo uragakubitwa n'inkuba, ibi ni byo azaba kwifurije. Mu kwezi kwa gatanu mu 2000 uwitwa Michael Ratley yari arimo gukina golf aho yari atuye Cape Cod muri Massachusetts. Hejuru ye ikirere gitangira guhinduka, ibicu birijima nk'uko tubibona iyo imvura igiye kugwa. Ako kanya umuriro upima amperi 30,000 waramanutse ku muvuduko w'ibirometero 90,000,000 ku isaha uza werekeza neza kuri Michael Ratley. Urusaku n'ibishashi by'umuriro nicyo kintu yasorejeho yumva. Ibi nabyo yabyibutse hashize iminsi 38 bibaye. Mu gihe kitageze kuri kimwe cya kabiri cy'isegonda ubuzima bwe yari yamaze kubwibagirwa, ameze nk'utarigeze kubaho. Nafunguye amaso nsanga ndi muri ambulance. Icyo gihe sinashoboraga no kuvuga. Bambwiye ko banjyanye mu kigo gitoza abantu kuvuga, bambwira ko hashize ukwezi nkubiswe n'inkuba. Vous avez été frappé par la foudre il y a un mois. Nta kintu na kimwe yibuka kuri uwo munsi kuko atigeze abona umurabyo wamukozeho. Kugira ngo twebwe tubashe kumenya ibyamubayeho watigeze amenya, biradusaba kwishyira mu mwanya we maze tunyure mu nzira umurabyo unyuramo iyo winjiye mu mubiri w'umuntu, cyangwa se mu yandi magambo ibiba ku mubiri w'umuntu ukubiswe n'inkuba. Iyi nkuba igukubise cyangwa se iyo wisanze mu nzira y'amashanyarazi twita inkuba, umuriro w'amashanyarazi ukwinjiramo wihuse cyane ugakwira mu mubiri wawe wose mu kanya nk'ako guhumbya, ugahagarika umutima wawe gukora. Amahirwe abashoboka ni ukuba hari umuntu hafi yawe akagukorera ibyo bita massage cardiaque, ni kumwe bagutsikamira ku mutima basa n'abagukanda. Ubutabazi bwa vuba iyo bukugaruye mu buzima uhita wongera guhumeka, ariko umuvuduko umutima wawe utereraho uba wahindutse. Mu kanya kamwe utera wihuta, ubundi ugatera buhoro. Biba bikenewe cyane kwihutira kwa muganga. Dr. Marianne Cooper ushinzwe ubushakashatsi ku ngaruka zo gukubitwa n'inkuba muri kaminuza ya Illinois muri Chicago avuga ko impamvu ya mbere itera urupfu rw'umuntu wakubiswe n'inkuba ari uguhagarara k'umutima. Iyi nkuba igukubise, umuriro w'amashanyarazi unyura mu nzira zose zishobora gutuma umuriro utambuka mu mubiri wawe. Ahantu ugera bwa mbere ni mu cyo bita système nerveux végétatif, ni uruhurirane rw'ingingo cyangwa se ibice by'ubwonko bituma dukora bimwe mu bikorwa bitadusaba kubitekerezaho nko guhumeka, guhumbya, gutera k'umutima. Umuriro w'inkuba uhera muri ibi bice ukanyura mu rutirigongo. Kuba uyu muriro wihutira mu bice bitadusaba ingufu cyangwa se ibitekerezo ngo bikore, niyo mpamvu umutima uhita uhagarara ako kanya. Iki ni igice cya mbere kibiba ku mubiri w'ukubiswe n'inkuba. Mu gice cya kabiri n'icya gatatu amaraso n'inyama biba byuzuyemo amaside n'ibindi bimenyetso by'ubutabire bya ngombwa ku buzima bwacu, biba byamaze guhinduka amashanyarazi. Byose byiteranyije bihita bihumurira inzira unyuramo mu rwego rwo kwirwanaho ngo ubirekure. Bitewe n'uko inzira zose z'umubiri zerekeza ku mutima, umuriro wose wari mu mubiri uhita wigira mu mutima. Iyo ubashije kurokoka ibi, usanga umubiri wawe wuzuyeho ibikomere ahantu hatandukanye bishobora kuba byanangije imwe mu mitsi, bikanatera kugagara bimwe mu bice by'umubiri wawe cyangwa se paralizi y'igihe runaka cyangwa ya burundu. Iyi niyo mpamvu hari abantu barokoka inkuba bikaba ngombwa ko bamara iminsi bakorerwa ibyo bita reeducation cyangwa se gusa naho bakwigisha bundi bushya ibintu bimwe wari usanzwe uzi nko kugenda cyangwa kuvuga.
iyi nkubi gukubise wamburiro w'amashanyarazi ukaba waje ugahingukira ku mutwe. Igice cya mbere cyo ku mutwe ubanzamo na amaso bikaba byanakwangiza igice cyitwa retine, umuntu akaba yatakaza ubushobozi bwo kubona. Ku ruhu rwawe rero hazaho ibyitwa figure de Lichtenberg, na amabaraza ku ruhu akaba ameze nk'amashami y'igiti bitewe n'ubushyuhe bwabereye imbere mu mubiri. Umuriro uba watwitse udutsi duto cyane two mu ruhu tuzwi nka capillaire, bigatuma aho tunyura hose yishushanya ikintu kigaragara inyuma ku ruhu. Hashobora kuza igishushanyo kimeze neza neza nk'icyo tubona umurabyo ukora mu kirere iyo urabije. Ibi ni ibigaragara inyuma bishobora no gushira, ariko iyo wakubiswe n'inkuba igusigira ubumuga bw'imbere ku buryo hari ibikorwa utagishobora gukora. Ibi biterwa n'uko hari neurone cyangwa se tumwe mu tunyangingo tw'ubwonko tuba twarangijwe n'ubwinshi bw'amashanyarazi aba yaragukubise, noneho imwe mu mikoranire yatwo igatakara. Izi ngaruka zibasira cyane bimwe mu bice by'ubwonko kurusha ibindi, nk'uko Dr. Keith Talbot, umuganga wo muri kaminuza ya Illinois muri Chicago, abivuga. Ingaruka zikomeye zigaragara cyane mu gice cy'ubwonko cyitwa lobe temporale cy'ibumoso, aricyo gifasha umuntu gusobanukirwa ibyo amaze gusoma, ariko ntabwo tubona ingaruka mu gice cy'ubwonko gifasha umuntu gusobanukirwa ururimi ruvuzwe. Bivuze ko umuntu wakubiswe n'inkuba aba afite ibyago byo kwibagirwa gusoma, cyangwa se wamubwira ikintu gisanzwe agatinda kucyumva. Niba umubwiye ngo mpereze iyo karamu, akamara umwanya yibaza ikaramu icyo ari cyo. Impamvu nyamukuru ibitera ni uko ubusanzwe ubwonko buzima bukoresha amashanyarazi kamere avuka biturutse ku kwihuza k'utunyangingo two mu bwonko cyangwa neurone. Ubusanzwe dukoresha ibimenyetso by'amashanyarazi signal electrique. Iyo umuriro w'amashanyarazi uba mu mutwe wacu ugeze aho utunyangingo tw'ubwonko duhurira, cyangwa se ibyo bita synapse, hahita havuka ikindi kimenyetso cy'ubutabire cyangwa se icyo wakwita akanyangingo k'intumwa kitwa neurotransmitter. Aka gakwira mu bwonko kabifashijwemo n'utunyangingo dushinzwe kwakira amakuru cyangwa se receptor, ariko tujyana amakuru mu bice byose by'ubwonko. Iyo wakubiswe n'inkuba, iyi mikorere hari ubwo yangirika, hanyuma inzira zo mu bwonko bwawe zigahindagurika. Bisa n'uko wakohereza muri radio yawe umuriro urengeje uwikeneye. Inkuba isenya byose biri mu nzira yayo, nyamara 90% by'abantu yakubise bararokoka. Umwe mu bayirokotse, Michael Atley, ari mu bantu bake mu isi bashobora kuguha inama y'uburyo wakwirinda gukubitwa n'inkuba. Inama yonyine nshobora kugira abantu mu birebana n'inkuba, nuzajya wumva urusaku rwawe rutangiye, ujye ushaka ukuntu winjira mu nzu wihishe, kuko hanze nta hantu na hamwe hizewe ho kwikingira inkuba. Birasa naho yakanzwe bihagije. Nyuma yo kumva ubwoba nk'ubu, buri wese yakwifuza kumenya neza aho inkuba ituruka. Benshi muri twe tuzi uko biba bimeze iyo umurabyo urabije mu mvura, ariko ntabwo tuzi uko bigenda mbere y'uko umurabyo urabya tukawubona, ndetse inkuba igakubita tukumva urusaku. Inkuba n'imirabyo bishobora guhitana benshi biba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko ahandi hantu haba inkuba nyinshi ni mu majyaruguru ya Australia, mu mujyi wa Darwin. Hano inkuba ishobora gukubita inshuro 1600 mu masaha make cyane. Aha, kimwe no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, niho hantu heza ho gukorera ubushakashatsi ku birebana n'inkuba. Abashakashatsi bashaka kumenya imikorere y'inkuba bazana ibikoresho kabuhariwe hano, bagapima ibyo bashaka gupima. Zimwe muri raporo bakoze nyuma y'ubushakashatsi zivuga ko mu kirere byose bitangira uruhurirane rw'ubushyuhe n'umwuka ukonje, bitanga ibicu bisanzwe tubona buri munsi. Ibyo bicu byitwa cumulonimbus biratumbagira bikaba byagera kuri metero 12,000 kandi bikagenda ku muvuduko w'ibirometero 90 mu isaha. Indege z'abashakashatsi zagiye zifata aya makuru zishobora gutumbagira zikagera ku butumburuke bwa metero 20,000 uvuye hano mu isi. Izo mugendamo mu ngendo mukora ntabwo zirenga kuri metero 10,000. Mu bicu byavutse mu kwihuza k'umwuka ukonje n'ubushyuhe niho haba henda kuvuka inkuba. Ariko se binyuze mu yihe nzira? Ni ikibazo gisa n'ikigoye, gusa abashakashatsi mu by'ikirere kuva mu myaka myinshi ishize batekereza ko ibi bicu bikora nka generateur cyangwa se moteur itanga amashanyarazi. Muri ibyo bicu havukamo udutonyanga duto tw'amashanyarazi tugenda dukonja cyane, hanyuma tugahinduka urubura, tugahuhwa n'umuyaga, tugatangira kumanuka. Muri uko kumanuka no kuzerera mu isanzure, utwo tubuye cyangwa se urwo rubura rugenda rukubitana, maze uko rukubitana rugahererekanya ibimenyetso bitanga amashanyarazi, bisobanuye ko ibitonyanga by'amashanyarazi n'urubura byahoze bigizwe n'amazi asanzwe. Iyo bisekuranye ku muvuduko w'ibirometero 90 ku isaha, buri kimwe muri byo gihita cyisanga cyifitemo amashanyarazi cyahawe n'ikindi. Bavuga ko buri kimwe kiba gifite charge positive cyangwa negative.
urubura rufite ikimenyetso cy'amashanyarazi cya negative ruhanuka rukagwa ku mpera ya bya bicu biremereye cyangwa se cumulon mbise naho rufite ikimenyetso cya positive rwo rurazamuka ku mpera ya bya bicu hejuru cyane. Ahangaha ibimenyetso by'amashanyarazi byiswe negative biba bitandukanye n'ibyiswe positive. Uko ibicu bigenda harimo n'umuyaga bwa bwoko bubiri bw'urubura rufite ibimenyetso bitandukanye burasekurana bigatanga amashanyarazi y'ingufu nyinshi cyane bakatubwira ko byitwa inkuba. Ibi nibyo bita teori cyangwa se uburyo bigenda mu magambo, ariko uko bigenda mu bikorwa byo biratandukanye cyane. Umwuka ntabwo ari inzira nziza y'umuriro w'amashanyarazi. Ntabwo umwuka wemerera amashanyarazi gutambuka mu buryo bworoshye. Kugira ngo umuriro unyure mu mwuka bisaba ko bimwe mu bigize umwuka binawurinda bishwanyuka kugira ngo umuriro utambuke. Ibi bisaba amamiliyoni yewe n'amamiliyari ya za volte z'amashanyarazi. Abahanga mu by'ikirere birirwa bakijagajaga kugira ngo babone inzira ibi binyuramo, ariko ntabwo bigeze bayibona. Mu nkuru zivugwa ku nkuba buri gihe hari ikintu kiburamo. Icyo tuzi gusa ni uko inkuba ari ingufu z'amashanyarazi abantu bashobora no gucana mu ngo zabo. Professeur Joe Doyer wo muri kaminuza ya Floride ni usobanura uburyo imikorere y'inkuba yakwifashishwa ikaduha amashanyarazi. Let me take my shoes off. J'enlève mes chaussures. Ndamutse nkuyemo inkweto zanjye maze nkakuba ibirenge kuri tapi, ubushyuhe buza munsi y'ibirenge buhita butandukanya ibimenyetso by'amashanyarazi. Ibimenyetso bya negative bikajya ku ruhande rumwe, ibya positive bikajya ku rundi. Iyo bimaze kwitandukanya biba bikeneye kwihuza, ariyo mpamvu uramutse ukoze kuri ponya y'urugi ukabikora unakuba cyane ibirenge byawe kuri tapi byatanga ibishashi by'umuriro. Dutekereza ko ibyo ari byo biba mu bice inkuba igiye gukubita. Bisaba volt 2025 kugira ngo wohereze umuriro w'amashanyarazi ahantu runaka mu ntera nto cyane, nyamara imirabyo ishobora kugaragara tukayibona iturutse mu birometero 180 mu kirere. Kohereza umuriro uvuye mu ntera ingana itya unyura mu mwuka usanzwe ari imbogamizi mu kureka umuriro ngo utambuke bisaba amavolta abarirwa mu mamiliyoni. Impamvu abahanga batazi byinshi ku nzira zinyurwamo ngo habeho inkuba ni uko yari amashanyarazi menshi cyane utapfa kwegera ngo ukore ubushakashatsi. Izi ngufu cyangwa se ubu bwinshi bw'amashanyarazi yitwa inkuba nibwo butuma tubona umurabyo. Muribuka umwuka ntabwo ari inzira nziza y'umuriro w'amashanyarazi. Abazi ubutabire bavuga ko atari bon conducteur de l'électricité. Nyamara ni ufasha umuriro witwa inkuba kugera ku isi ugasenya icyo uhuye nacyo cyose. Joe Doyer wo muri kaminuza ya Floride wavuga ko kugira ngo habeho inkuba bigirwa mu ruhare n'ibice by'inyenyeri zapfuye. Kera cyane, kure cyane mu isanzure rya kure, hari inyenyeri zagiye zishwanyuka. Utuvungukira twaza tutagaragara ariko twuzuye amashanyarazi twagiye dukwira isanzure. Utu tuvungukira abazi iby'ubumenyi bw'isi batwita rayon cosmique. Turiruka cyane ku muvuduko nk'urumuri, tukarenga amamiliyoni y'ibirometero twerekeza hano mu isi. Buri segonda amamiliyoni y'utu tuvungukira yisekura hano ku isi. Ntabwo tugaragara, ariko iyo turimo kugenda mu isanzure tuba dufite ubushobozi bwo gushwanyaguza bya bice bigize umwuka bibubuza gutanga inzira ku mashanyarazi. Babyita gushwanyaguza structure moléculaire de l'air, niba hari ababyumva neza gutyo. Iyo utwo tuvungukira tw'inyenyeri dushwanyaguje umwuka bihita bibyara ibindi abahanga bita rayon X. Iyi ni imirasire igizwe n'uduce twitwa electro twinshi dushobora gupimishwa ibyuma kabuhariwe kandi tukagira ubushobozi bwo gusenya icyo twerekejeho cyose. Izi rayon X rero bikekwa ko zigendana n'umurabyo w'inkuba zikawufasha gufungura inzira kugira ngo umurabyo ukorerwa ku birometero 12,000 uvuye ku isi unyure muri iyo nzira yose utugereho kandi mu kirere hari imbogamizi z'umwuka. Iyo rayon cosmique cyangwa se akavungukira k'inyenyeri gahuye n'ibicu biremereye cyangwa se cumulon mbise bihita biteza ukwivumbagatanya kw'ibicu mu kirere. Ibi bihita bitanga umurabyo w'akanya gato cyane ku buryo bigoye kuwupima. Uyu murabyo uhita uza wiruka cyane werekeza hano ku butaka. Uyu muvuduko n'ingufu bisekura bya bice bigize umwuka cyangwa se molecule de l'air bigacikamo ibice. Ibi ikibivamo ni uko mu by'ijana by'isegonda umwuka uhita uhinduka inzira cyangwa se umuhanda w'umuriro ugafungura inzira yerekeza ku isi, ubundi inkuba igakubita. Ibi bikorwa byose kugira ngo bibe birangire bifata 50 bya miliyoni by'isegonda.
uyu murabyo iyo urimo kumanuka uva mu kirere uza ku butaka ukurura ibimenyetso by'amashanyarazi bifite ikimenyetso cya positive byose biri ku butaka cyangwa se biri mu bintu biri ku butaka inshuro nyinshi izo ngufu ntabwo zihura ariko iyo zihuye ama miliyoni y'amavolte y'umuriro aturutse ku butaka naturutse mu kirere bisekuranira hagati y'ibicu n'ubutaka iki gihe inkuba n'umurabyo ubona bisa naho bibereye imbere y'amaso yawe neza neza inkuba muri iki gihe ibikubise izamuka kimwe nuko kenshi tuzi ko inkuba ikubita imanuka uku guhura kwizi ngufu bishobora kubera ahantu henshi cyarimwe ariyo mpamvu uzumva urusaku rwumungana inshuro zirenze imwe ariko bikaba mu kanya gato cyane kandi ibi byose biba inshuro zitari munsi ya miliyoni umunani buri munsi bikaba inshuro ijana buri segonda ahantu hatandukanye mu isi ukurikije teori cyangwa se ibitekerezo bya Professeur Doyer hari isano ya hafi hagati y'umurabyo tubona mu mvura n'ibice by'inyenyeri zagiye zipfira mu isanzure mu myaka amamiliyoni ashize mu kumenya ibiba mbere y'uko inkuba ikubita ababifitiye ubushobozi baba bafite ama antene y'amaradiyo abafasha kumva ingano y'imirabyo iri mu kirere mu gihe runaka baba bafite amaradiyo afite ubushobozi bwo kumva inkuba n'umurabyo uwo ari wo wose ubaye mu isi iyi mpamvu ifitanye isano ya hafi no gusamira cyangwa se gukorora wumva muri radio yawe y'umurabyo urabije no gukorora guturuka ku munara inyakira amajwi yawe irimo gukoresha mu kuvuga mu gihe imvura irimo kugwa twakurikiye iremwa ry'umurabyo n'inkuba mu kirere inzira binyuramo ngo bigere hasi ndetse n'ingaruka bigira ku cyo bihitanye reka turebe noneho umumaro inkuba ifite ku buzima bwacu uyu munsi birashoboka cyane ko iyo hataza kubaho inkuba ubuzima bwacu butari kuba bumeze uko kugira ngo tumenye ukuri kuri ibi nabwo biradusaba gusubira mu isanzure ku nshuro ya nyuma twongere tugaruke ku rugendo inkuba ikora mbere yo kutugeraho mu ntambara y'ubutita abanyamerika bagize operation bise Starfish Prime yari igamije gukora ubushakashatsi mu isanzure ngo barebe ingaruka zaba mu kirere cyacu habaye intambara irwanisha ibitwaro bya nucléaire ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi mu 1962 bohereje igisasu cya nucléaire cyapimaga megatoni imwe n'ibice bitanu bacyohereza mu rugendo rw'ibirometero 400 hejuru y'inyanja ya Pacifique iturika ryabereye mu cyo bise Ceinture de Van Allen na agace kari mu kirere kameze nk'umukandara cyangwa se ahantu ntarengwa huzuye imirasire y'ubumara icyaye cyane uhageze yagushwanyaguza cyane iyi ni imwe mu ngingo zishingirwaho bavuga ko nta muntu wigeze agera ku kwezi kuko nta kintu na kimwe cyarenga aho hantu Ceinture de Van Allen aka ni agace kameze nk'uruzitiro kakaba imbogamizi ikomeye ku bantu bagenda mu isanzure no ku byogajuru byabo bitewe n'imirasire ikazi hari Ceinture de Van Allen mu kigo cya NASA kitwa Goddard Space Flight Center hafi ya Washington DC Jim Green amaze igihe apima ingano y'imirasire iba muri Ceinture de Van Allen It's a very hazardous area. C'est une zone très dangereuse. Ni agace kabi cyane kuzuyemo ibyago kuko imirasire yaho igenda yiruka cyane ku buryo uhageze yakwihutira kukwinjira mu mubiri ndetse yaninjira mu cyogajuru cyahagirika cyangiza ntikizongere kugenda mu isanzure et à la fin nous laisser avec des satellites qui ne fonctionneront plus dans l'espace iyi niyo yaturikije ogive nucléaire cyangwa se igisasu kirimbuzi cyo muri Starfish Prime abanyamerika bari bohereje hejuru ya Pacifique mu 1962 gusa iki nacyo kimaze guturika nacyo ubwacyo cyohereje indi mirasire muri uwo mukandara cyangwa se muri ako gace maze ingano y'iyo mirasire iriyongera cyane isandaguza wa mukandara w'imirasire usanzwe umeze nk'uruzitiro rutarengwa icyaje gutangaza abashakashatsi ba NASA nuko nyuma y'ibyumweru bitatu wa mukandara wari wamaze kongera kugaruka ufite imirasire ingana neza neza nuko yanganaga mbere y'uko igisasu cyo muri Starfish Prime cyaturikira gushwanyaguzwa n'igisasu k'uyu mukandara w'imirasire y'uburozi byagaragaje ko uyu mukandara atari igitangaza cyangwa se atari ikidakorwa nk'uko abashakashatsi bamaze imyaka babyizera ibi aho bihurira n'inkuba nuko iyi imvura irimo kugwa mu kirere haba hari imirabyo myinshi cyane ntabwo imirabyo igaragara nk'umuriro mu kirere gusa ahubwo iranumvikana mu majwi uzumva radio yawe ikorora cyangwa se wumva amajwi abangamira amajwi asanzwe igihe cyose hazaba hari imirabyo mu kirere mu 2005 nibwo itsinda ry'abashakashatsi ba NASA batangaje teori nshyashya yavuye mu bushakashatsi bakoze ku mukandara cyangwa se Ceinture de Van Allen bavumbuye ko mu gihe kitageze ku isegonda rimwe nyuma y'uko inkuba ikubise ku isi onde cyangwa se imitingito y'umwuka yoherejwe n'imirabyo imaze gukubita ihita igera kuri wa mukandara w'imirasire wiswe Van Allen
Iyi mitingito ikomoka ku mirabyo yahurira na yamirasiri isanzwe kuri wa mukandara ndetse n'utuvungukira tw'inyenyeri zapfuye twose twifitemo ingufu z'amashanyarazi. Iyi mitingito ikomoka ku mirabyo ihita imera nk'ikubuye wa mukandara twatuvungukira tw'inyenyeri na yamirasire byose bikavaho bikamera nk'aho habonetse inzira. Iki ni ikintu cyiza cyane inkuba cyangwa si mirabyo y'inkuba ibikoze, kuko iyi mirabyo iramutse idakubuye umukandara wa Van Allen hagumamo imirasire ihafunze ku buryo ikitwa icyogajuru kitahagera. Ingaruka zabyo benshi mwazumva, kuko nk'ibyogajuru by'itumanaho nibyo bituma dukoresha telefone cyangwa se tukareba televiziyo zikoreshwa n'ibyogajuru. Birumvikana inkuba n'imirabyo bisukura uyu mukandara mu buryo budahoraho, ariko hari iminsi kuri uyu mukandara haba hari inzira nubwo nyuma hongera gufunga. Abashakashatsi kuri iyi ngingo bo bamaze kwemeza neza ko hatari inkuba ubuzima tubamo uyu munsi bwahinduka kandi bugahinduka bujya habi. Jim Green ni umushakashatsi muri NASA. If lightning stopped tomorrow, we would see a dramatic change. Si demain il n'y avait plus de foudre, ejo turamutse tubuze inkuba, ubuzima bwacu bw'imibereho bwahinduka cyane. Inkuba ni kimwe mu bintu by'ingenzi bigira uruhare mu buzima bwa hano ku isi. Really contribute to life on earth. Nyamara kuva mu mamiliyoni y'imyaka, inkuba yatuye mu mitwe yacu nk'ikintu kibi bitewe n'uko ibikorwa byayo tubona nta cyiza kirimo. Gusa uyu munsi bitewe n'ikoranabuhanga ririho, bisa naho ari cyo gihe kitigeze kubaho cyo kuyimenyaho byinshi, ariko uko abantu bayitubwiraho byinshi niko tuyimenyaho ibyo tutigeze no kwikekaho. Ikidufitiye akamaro kanini muri ibi ni ukwirinda ingaruka zayo kuri twe, ariyo mpamvu abasobanukiwe neza iby'ikirere n'uburyo inkuba ikubita bashyizeho amategeko ya ngombwa yo gukurikiza mu bihe by'imvura. Bavuga ko ijwi rigenda ku muvuduko mucyo ugereranije n'urumuri. Iyi niyo mpamvu mu gihe cy'imvura tubona umurabyo mbere yo kumva urusaku, nyamara biba byahagurukiye rimwe. Basaba ko igihe cyose uzajya ubona umurabyo hanyuma ukumva ijwi ry'inkuba mu gihe kitarenze amasegonda 10, ibyiza washaka uko ujya mu nzu, kuko imvura iba irimo inkuba nyinshi kandi turika ryazo riba ribera mu kirere cya hafi cyane. Mu nzu aho kwihisha inkuba hagomba kuba kure y'amadirishya. Mu gihe imvura irimo kugwa, ibyiza ni ukwirinda ahantu harangaye nko mu bibuga bakiniramo. Kwirinda kujya ku bisenge by'amazu cyangwa se kujya hanze y'inzu igihe uri mu igorofa, cyangwa se kujya hafi y'ibyuma birebire nka bya bindi bateruza ibintu iyo bubaka amagorofa. Kwirinda kujya hafi y'ibidendezi by'amazi cyangwa za pisine zo hanze mu gihe cy'imvura, mu gihe imvura iri kugwa. Mu gihe cy'imvura nyinshi, iyo twumvise inkuba n'imirabyo myinshi, kenshi turikanga, hakaba nk'umuntu ushobora gusimbuka cyangwa se akaryama hasi. Abahanga basaba ko uburyo bwo kwitabara cyangwa se kwihisha imirabyo yagira ingaruka mu gihe uri mu mvura kandi uri ahantu harangaye, ni ukwicara ugasutama wegeranije amaguru, maze amaboko yawe ukayashyira ku mutwe ku buryo ubupfutse amatwi yawe neza, kandi umutwe ukawumanura hasi kure hashoboka. Babuza abantu kuryama hasi ngo barambarare. Igihe uri mu ishyamba ntuzigera ujya munsi y'igiti kitegeranye n'ibindi, ahubwo ibyiza wareba akazinga k'ibiti bigufi kandi biri ahantu higiye hepfo hasa n'igikombe, akaba ariho wugama. Igihe uri mu bice bikunda kwibasirwa n'inkuba nko mu burengerazuba bw'u Rwanda, ibyiza ni ugucomora ibintu byose bicometse ku muriro w'amashanyarazi mu nzu yawe. Ibi byose ubikurikije ndetse n'andi mabwiriza agenda atangwa n'inzego zibishinzwe, ubugabanije ibyago byo kuba wakubitwa n'inkuba cyangwa se kuba watwikwa n'amashanyarazi aturutse mu isanzure. Ni nansoje iki kiganiro, ikiganiro cya Isango Star wumva unyuze ku murongo wa FM 91 n'ibice bitanu ku bakoresha inyakiramajwi, cyangwa se kuri w3 akadomo Isango Star akadomo rawa igihe utwumvira kuri interinete. Iki kiganiro ushobora kukigiramo uruhare wandika igitekerezo cyangwa inyunganizi kuri page ya Facebook Isango Sobanukirwa. Nitwa Ismail Mwanafunzi, nari kumwe na Airtel.